Ijuru rikavaho, Uwiteka azabona ayo masezerano. Ase Kagabo, si kuri kubwejagura abantu, ko ubyutse ubwejagura bite mwana? Bimeze bite se? Si kwa munsize mu buriri mwana, ubundi bite byawe ubundi wowe? Ahubwo nangana nawe, bro. Eh? Nangana nawe. Ese kungana nanjye bivuze iki mwana? Ngaho ubwo twavuye. Ntago tungana, ariko dukora akazi kamwe. Njye nawe? Eh. Sure? Eh. Sure? Ngaho ubwo twavuyemo n'ibyo mbwira, nikomereze isengesho ryawe. Ahubwo Kuki mukura abantu muri muda rikomeye? Ase manzi unyumve mwana ibyo nje Komeza. kukubwira. Nawe. Nyine nari nje ngo tugabane akazi mwana, akazi badusigiye se urakirengagije aka kaka. Wahisemo sura akayoba. Umva se. Njya kanjye ni uguteka, kanjye ni uguteka, wowe ugafura imibi, ugafura hano mu rugo. Happy bro, umunsi uri buteke, ah sorry, umunsi uri bufure nanjye ndi buteke. Uzabaza uwo sinjye pe, uwo sinjye siko akazi nahisemo. None se siko nkubwiye njye? Oya. Ntago ndi ntago man, Ntago ndi kugutegeka. Uri kunsaba. Ndi kugusaba. Tubigenze dute? Oh, ndashaka ko uyu munsi ufurande. Sindi Croix Rouge, bro. Eh. Ndanakuyamye kwanza, ntunkure muri mudu. Mareka. Akazi kanjye ni uguteka ibiryo, aho mu kanya nimuguka mvuye mu isengesho ndabitinya. Bakubwiye gufura, arya ngo urafura iki? Umva se bro, manzi unyumve nyine. Jewe man, ntago ndi proud yo kumesa man imyenda y'imbere y'abagore. No. Urayifura cyangwa ndoga karemera, nutayifura cyayirari ipfuye. Ntago nyine ndi proud yabyo. Uraza kubikora cyangwa nabi. Kagabo niwe uri proud yo gufura imyenda y'abagore. Eh, wabikora. Amakariso. Uracyari umwana. Amakariso. Eh, Ariko ubundi nkubaze. Eh, mbaza mwana. Kari ko kazi wa Ujya ubona ukuntu mabuja afite inyashi za danger wakira? Ujya ubona ukuntu mabuja afite inyashi za danger mwana? Reka da. Akureba nk'iyo ari kugenda mwana. Reba, ngenda nkunda kubireba buri mu gitondo nk'iyo asohotse. Yakinyiye nk'agashabazi. Genda ubona ziri kwigira ngo vutu vutu. Buriya Eh. ikimugira mwiza ndakizi. Iki? Ni iriya myenda yambara na biriya birungo yishyiraho. Koko se? None se? Ese buriya wowe nawe wabigwa wahinduka ukaba mwiza? Tubikore nudasanga ahubwo mfite ubwiza kurenza mabuja. Sha. Ukifuza kunshaka ndi umuhungu ungaye. Agasumba uko ndeshya uhindutse. Nanjye Ushyize hangahe? Ushyize hangahe? Harya mpembwa angahe? 62. Aha. Jewe nzongeraho ibindi bibiri mita nishyura 64. Wowe nuhinduka bigakunda. Na bya bintu ngiye guhita mbigufurira. Mabuja ewana, jewe ndahita nyashyiraho, ndahita nongeraho n'ayandi bitatu. Hanyuma, Nabyahindutse. urabona yari amagi. Eh? Ase wabunguye ibyo bintu wabikoze. Eh? Kakumira n'imbwa iteye ibishenyi koko umugani wawe. Aho uvuga ngo imbwa ziteye ibishenyi nkaseka nkibaza hano ibyo bintu bikura. None icyo utabona ni iki? Eh? Mbese amane hano narakubwiye nti mabuja ikimugira nziza ndakizi. Ese nyacyo ko nari kuzibona mwana? Hanyuma ibi ni ibiki? Hari ukuntu najyaga mbona zigira gutya. Izi ni voka, ibi ndi gukora ni ibiki? None uranyemeje noneho urumva? Ibi ni ibitumba. Ngakira. Shyiraho. Eh? Njye nakubwiye ni mabuja ikimugira mwiza ndakizi. Izi make up izi ngizi uri kureba, hanyuma gusa ntabwo uri kunyifuza. Ase wazigura. Nawe ndakwiyamye, ndakwiyamye, kanisubirira mu nzu. Ubwo nubaye urupede noneho ntibibaye mwana. Abahungu ndabazi. Eh? Niko se sha, mu bimeze bite? Biraho. Ibintu ndi kumva hanze aha ngo nsigaye mbasigira imirimo, ngo namwe mukigira ngo harya ni ugutanga umupira. Oya, na ibiki papa abantu mukuru, na b'umwana. papa mukuru araza kubivugaho. Eh? Niko sha, ndi kumva niwe papa mukuru. Ariko se kutaduha amakuru ya mupuri, kutaduha amakuru ya mupuri? Ako Kagabo. Niko sha. Kagabo, twumvikane mwana. Iryo zina wanyise muri iyi karitsiye ntabwo ari ryiza mwana, ntabwo nari Wese rero ukuvuze kandi nikumiro nimba uteye. Ndabizi ko nta wundi muntu. Wait, aha ni iwanjye, sibyo? Yego boss. We ngo waje mbere mu kazi, ngo umujyi umaze kuwufata neza. Nanjye ibyo ntiwabyumva. Ntabwo ari cyo kibazo rwose. We ndacana ati umukozi Njye wawe narabyumvise. amaze abana b'abandi hano, wowe uri igiki? Oya, njye nibyo navuga. Uri igiki hano hanze sha? Boss. Bana se ndabamarisha iki sha boss? Ngo wabaye papa mupuri byabaye. Oya, duha amakuru ya mupuri. Kagabo, kandi nakuvuna mwana Kagabo. Akariho karavugwa. Akariho karavugwa. Icyo dupfa rero ni amahane yanyu. Icara hasi. Akumva ukuntu abanza. Navuze ngo icare hasi, mvuge bwa gatatu se byana. By'ubu ubu mwabona muziteza imbere mute? Ahubwo Mutakibasha. bose njye nibyo ngiye kumubaza. Tutabeshya, ntiwariye umupuri? Byose birakureba. Oya, ntiwariye umupuri? Duha amakuru neza shapeti, umuntu nagufashe niba Nyagukubitwawe n'amabyi ku munwa, ninde ukunereye ko ngiye ntwite? Uyu se kandi aturutse he? Dore singahe noneho ibyo mbonye iwanyu niko se. Nawe utari uturutse he? Niko ye, icara, icara nawe. Ushinzwe se kuhamenya ubundi wowe? Ngaho, ngaho. Niko se shaka gahoro. Ushinzwe kuhamenya. Wakigoryi we, uravuga ngo ndatwite, warayineye wowe gaterwa. Uyu nawe. Akumiro n'imbwa ituye mishinga. Icyo tumva ni iki? Icyo tumva ni iki? Niko shaka. Nabishimangiye ko yatanze. Umukozi wanjye yateye. Umva, naguhaye umupuri mu gitondo, uyu nguyu umuha nimugoroba. Ritavu. Ariko rero niko se sha, ko numva nawe ndwaye, ariko ninjye wagira abakozi noneho si uko. Kalisi, Kalisi kamubwira. Niko. Boss kamubwira. Kalisi kamubwira. Mbona ugiye kurira? Bivugire imbere ya boss. Oya, wabivuga utabivuga kiraguhama. Kalisi kamubwira. Kiraguhama. Nakavuze ko ari wowe watwaye amakariso n'amayo bya mabuja. Ariko ni uko anagira umuntu. Eh? Numvishe? Bose ari kurota to, wowe ntabwo uri kubona ko ari mu gitondo. Uvuze mu Uko cyaro. anagira umuntu umwana. Ntabwo wari kurota mwana, wavuze ibintu bisi. Kusha. Eh? Ni wowe. Oya bose, ari kurota, mubwira asubire mu wumve ibyo yaravuze Ni yawe. njyewe urota cyangwa ni avuze ko watwaye Niwe si ubwo wasubiramo byose. imyenda y'imbere y'umugore wanjye? Reka, reka, Nakavuze ko reka. ari wowe wayitwaye, ariko nyine kubera ko anagira umunwa nk'uwe. Reka mbireke zabizigamye. Ejo bundi mu mwaka w'2123 uzaba warapfuye. Ako Kagabo mwana, nawe ukomeje kunshuka. Gute se wakintu? Mwana, ukomeje kunshuka mwana. Gute se? None se wa mwana ngo aratwite? Kora hano. Aratwite utagashye koko. Oya mwana, wowe uri kumbwira ngo nkoreho. Reka da, buriya nibwo wamaze kuba umugabo. Buriya kiriya ni igikorwa cy'abantu bakuru wakoze. Buriya bisobanuye ngo umaze kuba ingimbi yuzuye. Gusa icyo utumva ni iki? Koko se? Buriya wowe ikintu ngiye kugukorera, ngiye kugufata mujyane hariya muri ya bare, nzakugurira buri kimwe ushaka niba koko arabikoze. Aratwite. Umwana bambwiye ngo aratwite. Apo, icyo wihangayika, ibintu ni abantu yatuburanye iki se? Tuzamurira, nakuzamurira. Ako mwana, waba warabonye ukuntu namubonye cyagiye nkiruka? Mubonye amawushukana, namubonye neza. None se Eh. ntabwo wakozeho? Sha, byihorere, nanakozeho se sha. Ubwo numvaga wamaze kuba umuntu w'umugabo, kumbira imbwa bigeze aho ngaho nene. Oya mwana. We wabaye imbwa, none se ni gute umuntu w'umugabo? None se. Ah, eh? Ako se mwana, wajya ugira ushyira mu gaciro mwana, imbwa Gute yose se? mwana, umuntu Uburora ahubwo, uburoro. Oya mwana, reka nkubwire. Babivuze ukuri koko, eh? Babivuze ukuri. Bandi? Ugendana n'imbwa akenshi zikagusiga uburoro.